Korine, ndabona rero mumeze neza. Ni neza, twanariye. Ahubwo ureba ko akantu wageze kumbwiraho ke k'ibiyobyabwenge urakibuka? Kamwe wanganijeho ukambwira ngo nikira ngo tuzabyihore. Dore abo bantu ni aba ngaba, nibo twajyaga tubikorana, ariko Ndabazi cyane. Ndakeka nyine twabivuyeho. Ikintu nyine twari tuje kubasezerana ko bitazongera, kandi nyine by'ukuri twabivuyeho. Twarahindutse, twarayobotse, twari twarayobye reka. Ubu mwarabiretse burundu? Nk'uko umwana ahurwa ibere rya nyina. Erega mubyihana buri munsi. Gusa nyine hari igihe Ubu se bigera. Korone, hari ikintu papa atakoze? Ntiyasizeho n'inkoni? Ubu tujye duhora tukurega ukubitwe buri munsi, buri munsi. Bazi ku kigo nta yindi stress ni iya koroneri hano muri uru rugo. Niba umuntu arabiretse. Sister, twarabiretse. Mwese mwarabiretse? Twarabiretse. Njyewe nari nzi ko ejo bundi tugiye kubarega, ariko koroneri we ntabwo papa ari kumukira. Twavutse bushya. Igiti cyiwe ko nyizira. Ubu mwarabiretse burundu? Twavutse Twamenye bushya. bisenya Ubu ubuzima bwacu. ikiyobyabwenge, itabi, reka reka. Ni ukuri nimubireke, mwige, mube abahanga, mwubake ejo hanyu heza hazaza, kuko gukomeza kunywa ibiyobyabwenge byazica ejo hanyu heza. Dore nk'ejo bundi nahereje utwana two ku muhanda tungana gutya, duto cyane, nduha akazi. Twageze hano tunyiba iki? Telefone. Koroneri yaratubwiye, Naho twarumva. twari twamaye iwabo ntabizi. Se niko nasanze cyagiye muri kuvuga igihe navuga ku ishuri. Twanyibiye telefone. Ibaze nyine, ni kuriya namwe ejo mwazaba mumeze, mugashiduka ishuri mwarivuyemo, mwabaye ibirara. Icyiza ngiye numva sina byiza ko najya mpora nkurega mu rugo twanyweye ibiyobyabwenge. Walahi twarabiretse, ahubwo nyine nuko nyine umuntu bimugoramo gakeya, nka nijoro nyine ukumva birakugize, ariko Koroneri, reka nkubwire, uburara bwose bureke, uba umuntu muzima. N'aba bagenzi bawe mubireke, na ba bandi bo ku ishuri mwigana mubibashishikarize kureka ibiyobyabwenge. Cyane. Mwige, mwubake ejo hanyu heza hazaza kugira muzigirire iki? Umumaro. Erega ba data ntabwo na ba mama ari bo bazatugirira umumaro w'ejo hazaza, ni twebwe. Nibyo, erega n'amanota atangiye kwiyongeramo buke buke. Ejo bundi nabonye 30% nayo ndi kugenda kwiyongera. Angahe? Tarani sinagera muri 3. Abakina. 3, 4. Njyewe nabonye 5%, bampaye biswi. Korone, mureke dusezeranye mushiki wacu ko tugiye kuzajya tubona amanota ashimishije. Ibyo nibyo turimo. Ubundi ruracyabari mu mutwe. Ibaze umuntu abonye amanota 30 arishimye. Njye Ibaze. kumva ari menshi, kuko yajyaga abona 1, 0, 30% ari kugenda. Egaga burya nta n'umwana uvuka ngo ahite agenda. Ni ukuri mumbabarire, mumbabarire, ibyo bintu mubikore nk'abikorera, kandi ni inyungu zanyu ubundi. Njye mbona ubwo ari umubyeyi, iyo nama yacu uduhaye tugize iyacu, ntituzagutetereza. Nanjye rero ntabwo nkibareze, nta kintu mbwira mu rugo mbese. Sister, natwe tuzakwereka umusaruro. Gute? Sawa. Shapo. Mazi ko bari kunkoma none amakabure nari kurya we. Ariko buriya sister we nawe ni neza. Nzamuguha. Banza nta mutima mubagira. Yanyemera, urebye ukuntu twari twarapfuye. Nzamuguha, mwikomeze. Uzase ntugerageza, ariko Ushaje, uri kubusazisha. Telefone ko wayibye, ubu amafaranga wayigurishijemo wayakoresheje iki? Twabyoroshye man, nese man, nari nzi ko bigenda utya, ko nari nzi ko ubu mbaye umukire man. Nose ubu umukire, ubu umukire papa wawe byonyine nta nubwo ari umukire wowe, ubu umukire uhereye ku ki? Man, ariko nawe sitwayagabuye, ubu se simfunguwe, ntidufunguwe man, nta n'itike noneho dufite idusubiza inyuma. Sinabwo ngo tuguremo Ubu imyenda turakora twicire iki? amasheni home man, none Kandi iriya yari ifite menshi, yari kuvamo n'itike, none se wigira ubu umuntu dukora iki? mukuru ngo ndi umwana imbere yawe. None se ubu dukora iki man, ko nta n'itike dufite, ko ntitwasubira no mu rugo tumeze utya, nta n'umwenda, nta n'impamba dufite, ubu turakora iki? Noneho reka nkubwire rero, kuri kuvuga gutyo, ubu nyiraho adufashe, noneho turandwaye tubanje kota akazuba. Reka, ntabwo yagusa twaba duhuriye. Iminsi abantu barahora ku misozi ndibura man, gusa niba icyo uri kumbwira man, ibyo Reka siba nawe wabikoze. reka imikino nk'iyo ngiyo. Uriya ninde mbonyera? Turapfuye noneho. Abakobukanga. Aba ni bo bana banyibiye telefone. Si wowe? Sister, nabase. Ni aba ngaba, ni aba. Ubona ari duto. Ni bano. Ngo bimeze bimwe mwajyanye. Ni uyu nguyu wayitwaye, wambwiye ngo nyitware. Njyewe nsabye imbabazi, ni ukuri narayijyaye kubera twaranayigurishije. Ariko bano ba sisters, uzi ko bano. Ndi kubabona aba ngaba ni bagenzi banjye b'igihe cyashize. Aba nabo banywa itabi, ntabwo mujya munywa itabi sha buri muke. Twasomyeho. Amafaranga yarashize ayo twari twayigurishije, niyo twaba haradufunze ntayo tugifite. Dore n'utu twana ninahereje Ese akazi. sister, dukoze iki? Twabonye bajya basigana turabacika, twiyizira ku muhanda. None se mubahe? Twibera mu tunevu, ntaho tugira tuba. Cyagihe wadusanze turi kota akazuba, batuvuye mu tunevu. Ngani munyumvire, sibyo nababwiraga? Reba ubuzima abana babayemo kubera ibiyobyabwenge. Mbese ubu twite ko ari ababyeyi cyangwa ni ubu kutumva kw'abo Ni bana? uburara, ni uburara bw'abana. Ni ababyeyi twebwe twabonye bajya batungana, turavuga ati kugira bakajya banarwana. Ni ukuri nimutubabarire pe. Basi sister, reka ngusaba akantu, sibyo? Baremere, sibyo? Numvise burya ngo iwanyu ni he? Iwacu ni iriya Ahantu bita Ikibumba. mu Rusebeya. Mu Rusebeya, okay. None Mu sister, Rusebeya ni he? Ndahazi. Ikibumba. Njya mpaca, najyaga njya kureba utuntu tw'utupapa duto duto, ariko baremere basi ubahe nkangahe uyagatike bamanuke basubire iwanyu, mujye kubwira ababyeyi banyu niba nahanga nyine muzakomeze mubeho ntari mwihangane, ariko sibyo? Murakoze, Imana. None se Muzihangane. uwabahereza tike koko mwataha mu rugo? Kuri twatakurara mu kanevu biraturanga. Ibiyobyabwenge se? Kandi Ibyo ntabyo dufite. twabisezerera. Baradufunze ejo bundi tufungura. Ariko nimubona amafaranga yo kubigura muzongera mu binywe. Reka, nta tuzahita ko tujya ku ishuri nta mafaranga. Muratwemerera ko tubategera mukajya iwanyu, Ni mukajya ukuri ku nushaka ishuri? tugirane ku mumotari udutegere turahita Turagenda ko pe. tujya. Ntabwo tubeshya. N'ibiyobyabwenge muhite ko Muze mubicika. tugende tujye kubategera, kandi muhite ko mucika ku biyobyabwenge, muhite mujya iwanyu, mujye ku ishuri. Uzi ukuntu mwaba abana beza. Muze muri abantu b'abagabo, kandi mwigishe na bagenzi banyu.